Somo rya mbere kubidakwiye kuyobera uwo ari we wese mu Bayisilamu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Nyuma yo gushimira Imana no gusabira amahoro n'imigisha intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiwe n'abasangirangendo be n'abazakomeza kugera ikirenge mu cyabo kuzageza ku munsi w'imperuka dusaba Uwiteka kuyadushyira muri abo ngabo. Bavandimwe, aya masomo yacu ni bya bindi by'ingenzi uwo ari we wese adakwiye kwemererwa kuyoberwa muri Islam. Uwisilamu ushingiye ku bumenyi. Uwisilamu ushingiye ku byahishuwe byera. N'ibyahishuwe byera ntago ushobora kubimenya keretse ubanje gufata umwanya wo kugira ngo ubisobanukirwe. Ahangaha muri aya masomo tuzagaragaza ibidakwiye kuyoberwa n'uwo ari we wese mu Bayisilamu, bityo uwo ari we wese witirira Uwisilamu cyangwa se wumva ko ari ku nzira y'Uwisilamu agomba kuba abizi uko byagenda kose. Ahangaha tuzabigendera ku bijyanye cyane cyane twibanda ku bijyanye n'imyemerere yewe n'amategeko ngiro agize idini ya Isilamu mu byitwa fiqh, ariko bya bindi bikwiye buri uwo ari we wese ko abimenya kubera ko ari ibigenga ubuzima bwa buri munsi. Aha icya mbere mu byo dukwiye kuba tumenya buri wese akwiye kumenya ategetswe kandi agomba kumenya bitanemerera uwo ari we wese kubishijwaho cyangwa se kutabimenya cyangwa kubishidikanyaho, icya mbere ni Uwisilamu. Uwisilamu uwo ari we wese ushobora kumubaza uti uri Umwisilamu, akakubwira ati ndi Umwisilamu, ariko ikibazo kikaza ngo Uwisilamu niki, Umwisilamu niki, Uwisilamu ni iyihe migenzereze kugira ngo umuntu yitwe ko ari Umwisilamu. Iyo icyo ngicyo utagisobanukiwe utabasha no kugisubiza, ahangaha uba ufite ikibazo gikomeye cyane kubera yuko uba uri mucyo utazi, ushobora no kuzisanga udasobanukiwe ibyo ingenzi muri bya bindi usabwa muri bwa Uwisilamu bwawe. Uwisilamu ni iki? Uwisilamu ni ukugandukira Imana mu bumwe bwayo, kugandukira Imana mu bumwe bwayo, wirinda kuyibangikanya kandi witandukanya n'ibangikanyamana unyuze mu nzira twazaniwe n'intumwa Muhammad, Imana imuha amahoro n'imigisha. Iyo umuntu agandukira Imana mu bumwe bwayo bisobanuke ko Uwisilamu buri kure cyane n'ibangikanyamana, bukajya kure cyane n'ibikorwa bindi mu bikorwa bigaragaza ibangikanyamana cyangwa se kuramya ibigirwamana n'amashitani n'ibindi bitandukanye. Ntiwaba Umwisilamu uramya ibigirwamana, ntiwaba Umwisilamu ukora ibikorwa by'ibangikanyamana, ntiwaba Umwisilamu wemera izindi mana zitari Imana imwe rukumbi. Kwemera Imana imwe rukumbi ukirinda no kuyibangikanya n'icyo ari cyo cyose, iryo ni ryo shingiro ry'Uwisilamu bwawe. Kabone nubwo ibindi byose byakunanira mu Uwisilamu, ariko ugasobanukirwa ibyo ngibyo hanyuma ku nzira twazaniwe n'intumwa Muhammad, Imana imuha amahoro n'imigisha. Iyo utari ku nzira twazaniwe n'intumwa Muhammad, Imana imuha amahoro n'imigisha, ahangaha ntabwo Uwisilamu bwawe uba ari Uwisilamu, kubera ko uba watanye umurongo nyawo ugomba kugenderaho mu kugandukira Imana imwe rukumbi. Bityo wa wundi wese witwa Umwisilamu yambaye impigi amenye ko Uwisilamu bwe nta buhari. Wa wundi wese witwa Umwisilamu ajya mu bapfumu uwo ngo amenye ko nta Uwisilamu afite. Wa wundi wese witwa ngo ni Umwisilamu akiramya ibigirwamana uwo ngo amenye ko nta Uwisilamu afite. Wa wundi wese wita Umwisilamu ariko akiyemerera mu marozi anagendera mu marozi uwo ngo nta Uwisilamu afite. Na wa wundi wese wita Umwisilamu ataramenya Imana imwe rukumbi cyangwa se rimwe na rimwe ashidikanya ku Imana bwayo cyangwa se agashidikanya ku butumwa bw'intumwa Muhammad, Imana imuha amahoro n'imigisha, nta Uwisilamu afite. Icyitonderwa ahangaha nuko kuba umuntu Umwisilamu ntago bisobanuye ko ubwo ngubwo azabugumamo iteka. Nuko ashobora gukora ikosa mu makosa akura umuntu mu Uwisilamu akisanga ari hanze y'Uwisilamu nyuma yo kuba yari Umwisilamu. Bityo ni nayo mpamvu Umwisilamu agomba kwitwararika akagira ubumenyi bumwigisha ukanamusobanurira, akamenya ku buryo budasubirwaho iby'ingenzi agomba kwitondera n'ibyo agomba kwitwararika kurusha ibindi muri bwa Uwisilamu bwe. Ikindi ugomba kumenya ubutumwa bw'intumwa Muhammad, Imana imuha amahoro n'imigisha, ukamenya ko ari intumwa Muhammad mwene Abdullah, hanyuma ukamenya ko yoherejwe n'Uwiteka kugira ngo aze kurokora umma ya nyuma, ukanemera ko ubutumwa bwe ari ubutumwa bwazaniwe abantu bose, ntago bwari ubw'Abarabu gusa cyangwa se ngo bube ubw'Abanyaziya gusa, ahubwo n'ubw'isi yose, bitandukanye n'izindi ntumwa ko zoherezwaga ku muryango runaka, nka Yezu mwene Mariya woherejwe kuri bene Israeli
cyangwa se Musa nawe woherejwe kuri bene Israheli abari abayahudi hanyuma n'abandi batandukanye nka ba Nowa boherejwe ku muryango wabo n'abandi batandukanye mu ntumwa zose zabanje hano ku isi y'Imana buri ntumwa yoherezwaga ku bantu bayo naho intumwa Muhammadi iyo ije ihabwa ubutumwa bwuzuye kandi bubereye isi bityo ugomba kumenya ko ubutumwa bw'intumwa y'Imana Muhammadi Imana imuha amahoro n'imigisha ari ubutumwa ubereye isi mu byo ugomba kumenya ku buryo budashidikanya icya mbere nuko ubu butumwa bwe ari ubutumwa bwa bose na buri wese bityo bubereye uwo ari we wese n'ahari hose no mu gihe icyo ari cyo cyose kuva intumwa yakoherezwa kuzageza igihe imperuka izabera bityo umuntu ari mutashidikanyije ko intumwa hari abo itoherejweho uyu nguyu yabakoze ikosa rikomeye cyane mu idini y'Uwisilamu kuko intumwa yoherejwe kuri bose muri umati Muhammadi Imana ibaho iyihe amahoro n'imigisha inorohereze umma yayo yaba ari uwayemeye n'utarayemeye uwayemeye akayiyoboka uwo nguwo yarumvishe arumvira hanyuma uwigometse ntayiyoboke uwo nguwo yaratannye kandi ata umurongo ibyo ngibyo ntibimukura kuba muri babandi boherejweho intumwa Muhammadi Imana ihe amahoro n'imigisha icya kabiri nuko uwisilamu bwaziye abantu bose bwaziye abantu bose ntago bwaziye ikinyejana ngo ukuremo ikindi amategeko yabwo abereye abantu bose ntago ari amategeko abereye abarabu ngo abe atabereye abanyarwanda cyangwa se ngo abere abanyarwanda ntabere abazuru cyangwa se ngo abere abazuru ntabere abanyavenezuela cyangwa se n'ahandi hose mu bice bigize isi bose baberewe n'amategeko y'intumwa Muhammadi Imana ihe amahoro n'imigisha nta n'umwe wabangamirwa nayo ikibazo gusa ni ubujiji bwo kutamenya ngo ayo mategeko nayahe akoreshwa gute naho bose arababereye kandi ibyari bibereye intumwa icyo gihe ni nabyo bibereye abantu muri kino gihe icya gatatu nuko iyi ntumwa ari intumwa y'ibihe byose kuva yakoherezwa kuzageza igihe imperuka izabera intumwa y'ibihe byose bisobanuye ko ntago ubutumwa bw'Uwisilamu busaza nta nubwo ubutumwa bw'Uwisilamu hari igihe busigara inyuma cyangwa se ngo bujye imbere ntiburenga ababuhawe nta nubwo ababuhawe babusiga bityo byumvikane ijambo n'ikosa rikomeye ryo kumva ko hari amategeko yari amategeko y'Uwisilamu mbere y'uko tugera iterambere ryabari iterambere ry'inganda cyangwa se ryaba iterambere ry'itumanaho cyangwa se ryaba iterambere ry'ibyo dufite kuri uyu munsi ngo twumve ko hari amategeko akwiye guhindurwa kubera ko intumwa yahawe mu gihe cy'umucanga cyangwa se n'igihe iterambere ryari inyuma itumanaho rigoranye imibereho ikomeye nta koranabuhanga rihari Uwisilamu bubereye igihe cy'ikoranabuhanga n'igihe kitari cy'ikoranabuhanga nta na kimwe cyiza ngo gitume Uwisilamu hari itegeko rimwe mu mategeko yabwo risigara inyuma ngo hanyuma hagire ibindi biza imbere nuramuka ugize icyo ushidikanyaho ku bijyanye n'ibyo ngibyo icyo ugomba kwihutira kurusha ibindi nuko wihutira kuganiriza abamenyi no kuvugisha abamenyi no kubereka iryo tegeko riri kugutera gushidikanya muri weho ugasobanuza ukuri nyako kw'ibijyanye n'iryo tegeko byaba bijyanye n'igihe cyangwa se n'ahantu cyangwa se n'abantu ikindi nuko imico yose n'amategeko yose iyo hageze ikibangamira uwisilamu icyo gihe umwisilamu icyo aha agaciro ni ikijyanye n'idini ye icyaba ari itegeko cyangwa se cyaba ari umuco cyangwa cyaba ari imyifatire cyangwa cyaba ari ikijyanye n'imyumvire iyo kinyuranye n'uwisilamu umwisilamu yihutira kumenya no gusobanuza uburyo idini ye ibivugaho cyangwa se uko yahuza iyo myumvire afite n'imyumvire y'Uwisilamu kugira ngo amenye Uwisilamu uko buhagaze kuko iki ngiki iyo utagikoze wisanga wasohotse mu Uwisilamu ukisanga uri hanze y'Uwisilamu kandi nyamara wiyitaga ko uri umwisilamu kandi ukeneye no kuba umwisilamu mwiza ibyo ngibyo ni iby'ingenzi bikomeye kurusha ibindi umwisilamu agomba kumenya mu ntangiriro z'Uwisilamu bwe hanyuma nkaba nasozereza kuri iri somo nongera mvuga nti kwiga no gusobanukirwa muri Islam
ni inkingi nko mu nkingi zigize imyemerere muri rusange y'ubuyisilamu, kubera ko ntacyo ushobora kumenya, nta n'icyo ushobora gukora, nta n'icyo washyira mu bikorwa utagifitiye ubumenyi. Ni inkingi itari inkingi mu nkingi zubatse ubuyisilamu za zindi eshanu, ariko ni ikintu fatizo ugomba kubakiraho za nkingi zawe kugira ngo zibashe kugira agaciro. Bityo dusaba Uwiteka atworohereze, adushyire mu bagaragu be beza, kandi dushyire mu bamenyi dusobanukirwe, kandi tubashe gushyira mu ngiro kugira ngo tuzishimirwe n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.